Muri iyi minsi hagenda hagaragara inkongi z'umuriro zikomoka ku mashanyarazi kandi birashoboka ko zakwirindwa dukoze ibi bikurikira: gusimbuza insinga n'ibindi bikoresho by'amashanyarazi bishaje, gukoresha ibikoresho by'amashanyarazi byujuje ubuziranenge hifashishijwe abatekinisiye bafite ubumenyi kandi babifitiye uruhushya gusa, gutunga ibikoresho bizimya umuriro, gusimbuza ibikoresho by'amashanyarazi igihe inyubako ihinduriwe icyo yakorerwagamo, kwirinda gucomeka ibikoresho byinshi birusha imbaraga aho ufatira amashanyarazi, gucomokora ibikoresho bikoresha amashanyarazi igihe usoje kubikoresha. Ni ubutumwa bwa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA ku bufatanye na Polisi y'u Rwanda.